Papa Sava anafite filimi yitwa Papa Sava ariko ni Nitegeka Glacier yegukanye igihembo muri Best Actors muri People's Choice. Uyu munsi uriyumvute nyuma yuko muzengurutse mu ntara mwiyamamaza, nyuma yuko habayeho amatora kunyarwanda.com, ari uyu munsi urubashe kwegukana igihembo uhigitse abandi, uriyumvute? Ndanezerewe kandi nanezerewe bitari ibyo kuvuga ngo bicagase, kuko narakoze cyane audition zose nazigiyemo. Ikindi ni amatora nakurikiraga uwa kabiri, ariko natwagera ahandi bikarengaho. N'umunezero rero. Ariko dusubire inyuma gato, muri Lord Show wabonaga babakira gute? Wabonaga koko ya Papa Sava ukina kuri YouTube yarabagezeho? Abantu barazizi kuko hari naho twagiye ahitwa Rubona hafi ya Brasserie. Ugasanga abantu bose n'umwana mutoya yahuje, ku buryo bamwe batubwiraga ngo nubwo twanga abapirateri ngo ari kubanza badukorera akazi. Babwira yego baragakora, ariko noneho bagakoze biri ofisha byaba ari byiza kurutaho. Iki gihembo wegukanye mu rugendo rwawe rwa filimi kivuze iki? Icyo kivuze icya mbere gihembo, ikintu cya mbere cy'ibanze bari kuba nomine igihembo. Noneho rero cyo ni ishimwe kuva kuba wakoreye, kuva ku byo wakoze, noneho ishimwe rituruka noneho no kuri ba bantu bakubonye. Ariko ikindi ni kiyongera nyine mu wuri we, ni seven icyo were ku muntu ukamwereka yuko wakoze. Ni igihembo uturande nande? Ndagitura icya mbere, ndagitura ababyeyi banjye, ubwo uri mu ijuru noneho usigayeho n'umuryango muri rusange. Ndagitura abo dukinana umunsi ku munsi, ariko nanone nkongera nkagitura nabo n'abantoye nyine abanshyigikira bose muri uru rugendo. Kuba ibi bihembo byarabaye mpuzamahanga bivuze iki kuri sinema nyarwanda? Bivuze ko mu minsi izaba ari irushanwa rikomeye, ko rizitabirwa na benshi, kandi noneho rijyemo imbaraga ziruse iziri mu bungubu. Nicyo bivuze kuri njye. Nitegeka Glacier Papa Sava Best People Choice Actor, Nitegeka Glacier. Amashyi menshi cyane kuri Glacier.